Genda wameze ikibuno. Aragifite nyine. Aragifite sinakubwiye nawe kimere. Nicyo gituma yirata kuri. Kabishwe baducyuye. Ibyo by'ibibuno bizanye mute muri iyi mihanda? None se ariko kwirata batabona ko ufite utubuno tumeze nk'udufiriti. Kano kanya ntabwo ikibazo kiri kuri uriya mugore. Ikibazo kiri hagati yanjye nawe. Ko twari turi mu mihanda ukebutse ujya gucyabaguzwa ibibuno by'abandi kubera iki? Yakuboneranye. Yamboneranye. Buriya akagabo gahimba kandi katari kaza wowe se arakurebye asanga uri umwuma. Ugiye kubona uko intama zambarwa. Intama zambarwa. Kira hasi yose. Se ni amahoro. Uratinyuka kujya kureba ibibuno by'abagore unciyeho. Uri kubona uriya mugore andushitse. Ubu reba. Icyo ntabwo ari ikibuno. Yewe. Ese byagenze bite ko wamubwiye ntabwo uri kubona ko mfite ikibuno? Ni iki sambaza ari kiranga. Yewe. Ntacyo. Uramwereka se nawe uramwereka kuyamubwira. Wamubwiye ntabyo ubonye. Kanyo reba do bari zibaraka kubwira. Ukimwereka uramwereka. Bari kukwereka reba. Aho kwereka umugabo wawe kugira ngo yumve ashobora kuba yakura ari none wereka inyana y'imwe. Nasi ikibuno utabonye turi mu buriri turi mu mashuka uri kukibirandura wongera ukibirandika. Urakibonera mu mihanda. Yewe nanjye ariko nari ndi kubabaza ngo ko muhindiga mu nzira byagenze bite? Ahubwo ndi kukubwira nti nturi kubona ko mfite ikibuno. Urigurisha se. None nawe kubera amagambo yawe niba ugishaka arangura. Arambye ntukamvugira ibyo ntavuze. Icyo nabonye nakibonye. Hano niko wakiramanyiwe. Hano haranyura ibitambara agakebuka. Hanyura amasazi hagati. Hanyura imibaka yituma. Uyu mugore wawe mfite nawe ku by'ubujyano hose mbone muraziranye. Ndenzanye nese kubya nuko ngo nikiramanyi buri munsi. Umugore ushobora kwereka umugabo w'abandi ikibuno gusa. We kuki ubona ibibuno by'abandi bagore? Ntabwo nanjye narebye wowe uragicugusha ukimwereka kugira ngo use nk'uwigurisha. Arakurangura. Reba do reba siki garuka kagarukire kuri ni kuramutunze. Mwese ubundi mwe muri mu biki kare kose muri ndamupfa ibibuno muri guhinga mu muhanda mu nzira nako nimba ari no mu nzira muri gupfa iki? Ntabwo ndi kumva ngiye ikibazo gihari. Mwahereye kare mucwa muryana ariko nta nubwo ndi kumva ikintu muri gupfa. Ubundi nk'iyo wirebye ubona wuzuye. Wandi kukubwira ikibazo nifitiye ugakomeza uzana ibintu by'imirima imihanda n'ibiki. Ikibazo mfite nuko ari kubanza ukabwira Kanyombya ko mfite ikibuno. Ngaho uragifite. None urindiriye katumuka. Ngo wamuhamagare ndeye kagaruka. Kanyo wagarutse bakakwereka ikibuno ukabyara. Ko ndeba ibibazo byabaye ahanga. Kuki wewe ukomeza umubwira ko mfite ikibuno. Narigeze mu irembo. Kanyo. Ibyo uvuga ni ibiki? Nibyo. Umugore wafite ikibuno. Ongeraho cyane. Afite ikibuno cyane kurusha wa wundi warumereye nabi. Ndamurusha. Aramurusha cyane. Ndakurahiye aramurashya ivu hano. Amubwira kubyerekeye n'imihanda ngo nareke ibintu by'imihanda.